tutareba. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana igiturebera aho tutareba, ariko Imana igukure mu bantu batagufitiye icyo bakumariye. Imana igukure mu cyiciro urimo, ahubwo ikurobanure, igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo, byanze kumva ibitereho amatwi byumve. Nirangiza Imana igira ibintu ivugana nabyo, ibihambure byari biboshye. Bibiliya yatubwiye ngo nuko akora ku rurimi rwe, ngo nuko rurabohoka ruvuga neza. Hari ibintu byaboshywe igihe kirekire byanga kubohoka, ariko iki ni igihe cyo kugira ngo Yesu tumuhamagare abikoreho bibohoke mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngo agikura mu bantu aracihererana, ngo agikora mu matwi, ngo kirazibuka. Arangije agikora ku ntanyanya y'ururimi, ngo ururimi rurabohoka. Hari ibintu byaboshywe igihe kirekire, myaka ibaye 5, ibintu byaraboshywe myaka ibaye 10, ibintu byaraboshywe iwawe myaka ibaye 7, ibintu byaraboshywe warabuze umwana, ibintu byaraboshywe amafaranga yarabuze, mibereho yaranze, akazi karabuze. Ariko iki ni igihe cyo gufata umwanya tugasenga kugira ngo ibintu bibohoke. Haleluya, haleluya. Ibintu bikabohoka bikagira umurongo. Warangije ngo arararama, areba mu ijuru, aravuga ngo efata, bisobanurwa ngo zibuka. Ngo ibintu birazibuka, amatwi arazibuka, ngo ururimi rwe rurahambuka, ngo nuko avuga neza, ngo nuko abantu batangira kuvuga, baravuga ngo byose abe. Ndabasuje mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Ngiye tugiye kubana mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Nitwa Sibomana Ernest, n'umugabo ufite umuryango. Ndabakiriye kuri iyi channel ya Mountain Sibo TV. Muhawe ikaze, mutegere ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha aho muri hose. Imana ibaha umugisha aho muherereye, ari mu Rwanda, ari muri Afurika, ari ku mugabane w'Uburayi, muri Amerika, aho muri hose ndabasabira umugisha ukomoka ku Mana. Imana ibaha umugisha, Imana ibashyigikire, kandi ndabibutsa cyane gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byanjye byose bijye bibagereraho ku gihe, kugira ngo dufatikanye kwagura ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Tugiye kuganira uyu mwanya mu ntego ivuga ngo Yesu agukure mu bantu, akwihererane, agira ibyo avugana nabyo. Imana ishimwe. Iyi niyo ntego tugiye kuganiraho, ivuga ngo Yesu agukure mu bantu benshi badafite icyo bakumariye, mu ndyarya, mu bantu bafite inzangano, ahubwo agukure mu bantu, akwihererane, agira ibyo avugana nabyo ku buzima bwawe. Iyo niyo ntego tugiye kuganiraho, ariko mureke dusenge, tubanze twiragize Uwiteka. Mana, turagushimiye, uri Imana ikomeye, uri Imana isumba byose, nta yindi Mana iriho sibye wowe. Uri umufasha utajya ubura kuboneka mu byago no mu makuba. Haleluya. Mana ishimwe kuko uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuvugane nawe Yesu. Uhimbazwe. Abazumva iki kiganiro cyose bazagubwe neza, bazakira ihumure, bazatabarwa nawe. Mu izina rya Yesu turagushimiye, ngwino ubane natwe. Amen. Dusome ijambo ry'Imana, dusome icyanditswe tuza gukura muri iyi ntego. Turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice cya 7, duhere ku murongo wa 31. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu akiza igipfamatwi kandi kidedemanga.
ava mu gihugu cy'Itiro anyura i Sidoni, agera ku nyanja y'i Galilaya, anyuze hagati y'i Dekapoli. Bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga, baramwinginga ngo agishyireho ikiganza. Agikura mu bantu arakihererana, agishyira intoki mu matwi, acira amacandwe, agikora ku rurimi. Arararama areba mu ijoro, asuhuza umutima, arakibwira ati efata, risobanurwa ngo zibuka. Amatwi ye arazibuka, n'intanyanya y'ururimi rwe irahambuka, avuga neza. Arabihanangiriza ngo batagira uwo babibwira, ariko uko yarushagaho kubihanangiriza ni nako barushagaho kumwamamaza rwose. Baratangara cyane bikabije, baravuga bati byose abikoze neza. Azibura ibipfamatwi kandi akavugisha ibiragi. Imana nihabwa icyubahiro. Amen. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tugiye kuganira kuri iri jambo riboneka muri Mariko igice cya 7 duhere ku murongo wa 31 kumanuka hepfo, ariko ni intego ikomeye ikubwira ngo nshuti mwene data, Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo ku buzima bwawe. Amen. Imana ishimwe. Hari ibintu byabaye nka karande, hariho indwara zikomeye, hariho uburwayi bubonekera amaso n'ubutabonekera amaso, ariko Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo. Bibiliya yavuze ngo ava i Galilaya ngo aca hagati y'i Dekapoli, ngo bamuzanira igipfamatwi ngo kandi kidedemanga, ngo baramwinginga ngo agishyireho ikiganza. Haleluya, haleluya. Ngo akora iki? Ndashaka kuvuga ibikorwa yakoze Yesu. Ngo Yesu ubwe ngo agikura mu bantu arakiherera. Icyo nicyo cya mbere yakoze. Yarakirebye asanga ari igipfamatwi, asanga kandi kidedemanga. Uyu muntu yari afite ibibazo bikomeye, ariko Yesu amwitegereje abona atamusubiriza mu bantu benshi, abona atamukoreramo, atamukoraho kuba akiri mu kajagari, abona atamusubiza akijagaraye. Yesu aramwiye, amukura, amurobanura. Haleluya, haleluya. Imana ikurobanure, Imana ikurobanure, igukure mu bantu, ikwiherere. Yafashijwe mu izina rya Yesu. Ngo agikura mu bantu arakihererana, ngo agishyira intoki mu matwi, ngo akora ku ntanyanya y'ururimi rwe, ngo arangije ngo aravuga ngo efata, bisobanurwa ngo zibuka. Ngo arararama areba mu ijoro, ngo ariheba, ariko aravuga ngo efata, bisobanurwa ngo zibuka. Biriravuga ngo amatwi ye arazibuka, yumva neza. Ngo intanyanya y'ururimi rwe irabohoka, avuga neza. Ngo arangije kubikora arabihanangiriza, arababwira ngo ndabinginze ntimubibwire abantu, ngo barushaho kubyamamaza. Ariko hariho amagambo bavuze meza, baravuga ngo byose abikoze neza. Azibura ibipfamatwi, ngo kandi ajya avugana n'ibiragi. Banishimye. Nshuti mwene data unkurikiye, Imana igukure mu bantu, Imana igukure mu kajagari, Imana igukure mu ndyarya, Imana igukure mu bantu bagufitiye ishyari, Imana igukure mu bantu bashaka kukuroga, Imana igukure mu bantu bagutega imitego, Imana igukure mu bantu badafite umumaro, Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo ku buzima bwawe.
hari ibintu wasengeye byanze kumva, hari ibintu wasengeye igihe kirekire ariko bigutega amatwi byanga kukumva, ariko iki ni igihe cyo kubwira Yesu ugasenga, ikabiha amatwi, ikabiteraho amatwi, bikumva bikakwitaba. Haleluya. Wiristike bondetara eresha. Uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye, nta yindi Mana iriho sibyo wowe. Ngo nuko agikura mu bantu aracihererana. Hari abantu benshi badafite icyo bakumariye, ahubwo bagenda bagusubiza inyuma. Hari abantu benshi urimo ugendana nabo, ahubwo bagutata kugira ngo bakwice, bagusubiza inyuma, bakuriganya ibyo ufite, bakubuza umumaro. Ariko Imana ivuganye nawe ngo igukuye, usenge, Imana igukure mu bantu, ikwiyererane, igira ibintu ivugana nabyo ku buzima bwawe. Imana ishimwe, Imana ihimbaze, Imana ishyirwe hejuru. Imana ni Imana ishoboye, ni Imana ifite ubutware n'ubushobozi. Hariho umuririmbyi waririmbye ngo Imana iturebera aho tutareba. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Yewe mugabo, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Yewe mubyeyi, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Yewe musore, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Yewe mugabo, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana igiturebera aho tutareba, ariko Imana igukure mu bantu batagufitiye icyo bakumariye. Imana igukure mu cyiciro urimo, ahubwo ikurobanure, igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo, igira ibintu ivugana nabyo byanze kumva, ibitereho amatwi byumve. Nirangiza Imana igira ibintu ivugana nabyo, ibihambure byari biboshye. Bibiliya yatubwiye ngo nuko akora ku rurimi rwe, ngo nuko rurabohoka ruvuga neza. Hari ibintu byaboshywe igihe kirekire byanga kubohoka, ariko iki ni igihe cyo kugira ngo Yesu tumuhamagare abikoreho, bibohoke mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Ngo agikura mu bantu aracihererana, ngo agikora mu matwi, ngo kirazibuka. Arangije agikora ku ntanyanya y'ururimi, ngo ururimi rurabohoka. Hari ibintu byaboshywe igihe kirekire, myaka ibaye 5, ibintu byaraboshywe myaka ibaye 10, ibintu byaraboshywe iwawe myaka ibaye 7, ibintu byaraboshywe warabuze umwana, ibintu byaraboshywe amafaranga yarabuze, imibereho yaranze, akazi karabuze. Ariko iki ni igihe cyo gufata umwanya tugasenga kugira ngo ibintu bibohoke. Haleluya, haleluya. Ibintu bikabohoka, bikagira umurongo. Warangije ngo arararama, areba mu ijuru, aravuga ngo efata, bisobanurwa ngo zibuka. Ngo ibintu birazibuka, amatwi arazibuka, ururimi rwe rurahambuka,
ngo nuko avuga neza, ngo nuko abantu batangira kuvuga, baravuga ngo byose abikoze neza. Ndashaka kuguha message ikubwira ngo ibintu Yesu byose akora abikora neza. Avugana n'ibipfamatwi bikamwumva, avugana n'ibirayi, aravuga ngo baravuga abantu baravuga ngo byose abikoze neza. Mana ishimwe, Mana ishimwe, byose abikoze neza. Wiristike bondeta. Ndashaka kukubwira nshuti mwene data unkurikiye umwanya, uri mu mpande z'isi zitandukanye, uri mu bihugu bitandukanye, Yesu ibyo akoze abikora neza. Uhumure, ntucike intege. Ibyo Yesu akoze abikora neza. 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 Tugiye gusenga, ariko Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo mu nzi wawe. Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo mu kazi urimo. Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo mu bana bawe. Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo ku mugabo wawe. Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo ku mugore wawe. Imana igukure mu bantu, ikwihererane, igira ibintu ivugana nabyo mu mibereho yawe. Kandi Imana nivugana nabyo, ibintu biratega amatwi, byumve. Mureke dufate umwanya dusenge. Uko Imana irashoboye, Imana irashoboye, Imana irashoboye, Imana irashoboye. Imana turagushimiye kuko uri Imana yera. Kandi ni koko wakuye uyu muntu wari ufite ubu burwayi, umukura mu bantu, uramwihererana, uvugana nawe, ugira ibyo uvugana nabyo, kandi uvugana nabyo ibintu birakunda. Turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo ugire ibintu uvugana nabyo, ibitumva ubitereho amatwi yo kumva, ibyahambiriwe ubihambure mu izina rya Yesu. Turobanure mu bantu maze utwihererane, kuko nutwihererana ibintu birakunda. Nutwihererana amateka arahinduka. Nutwihererana ibintu birajya mu buryo. Nutwihererana harabaho ibintu bishya. Mana ishimwe, turagushimiye, gize neza, urakoze kuko wumvishe gusenga kwacu mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mana ibahe umugisha nshuti bene data, aho muri mwese muhabwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo, amen.